nkongiye kwasuza neza abakunzi ba Rwanda update muri iyo mico bitandukanye by'isi yose nkongiye kwasuza kandi nkomeza kwifuriza amahoro n'imigisha mu bikorwa byanyu bitandukanye bya buri munsi ngira ngo komaje kwimenyera ni yacu no yanyu iyi ni Rwanda update yakaba ari cano igende kugezaho byinshi bitandukanye bigenda bivugirwa hirya no hino mu binyamakuru bitandukanye ndetse no kumbuga ngo nanyambaga nongera kwibutsa abantu bashya gukora subscribe ku makuru menshi atandukanye abagenda avugwa hirya no hino okwise guys ngira ngo murabizi ko mu minsi ishize umu producer ukomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda na wundi rero no bita Junior Marti System cyangwa se Karamu Kajarik amazina y'ababyeyi aherutse gukora impanuka tukavuga ko yari impanuka mbi cyane aho rero abyaje no gutuma acibwa akaboko ku munsi wejo nyawe ni ibintu byatangiye kuvugwa mu minsi yashize ko impanuka yakoze yari impanuka mbi cyane uko kuko gushobora gucibwa rero bikaba byarangiye ku munsi wejo ku munsi wo kuwa gatatu murambabarira ukuboko kwe kukaba kwaraciwe ngira ngo ni mu nkuru dukesha umuhamya we rero tugiye kuba tugenda tureba byinshi ku buryo burambuye yatangaje kuri uyu wa gatandatu tariki 30 werurwe sayine z'ijoro nibwo imodoka yo mu bwoko bwa Rava4 yagonze umusore umenyerewe mu gutunganya umuziki hano mu Rwanda Karamu Kajarik umaze kubaka izina nka Junior Marti System umwe mu bakurikirana umuziki cyane wamenye iby'iyo manuka akanamuba hafi avuga ko imodoka yamugonze ari kumwe na nyina wabo n'umwana we ariko abari we ukomereka cyane ubwo bari remera ku gahanda gahuza kaburimbo n'ivuriro Play Farm hepfo gato ya Demiro Hotel agaruka ku buryo imodoka yamugonze yakomoje ati ihita ikubita Junior na nyina wabo n'umwana wo mu mudamu ariko Junior niwe wakomeretse cyane kuko ari we wari ku ruhande imushyira mu bicu aragaruka agwira akaboko karashwanyagurika abayise bahamagara imbangukiragutabara imujyana ku bitaro bikuru bya kaminuza bya Kigali ariko ukuboko kwari kwangiritse ku buryo bukomeye cyane ati yakomeje akomoza ati rero mu gitondo nibwo babaze ukuboko ariko kwari kwashwanyaguritse ndetse kwahwanyaguritswe rwose bashatse kuguca nyina aratakamba ati mwe muretse gato ariko nta kindi cyari gukorwa kuko kwari kwangiritse kandi kwatangiye gusa naho kwaboze amagufa yose yari yahwanyaguritse hari n'igufwa ryari ryavuyemo babanje gushyiramo ikintu ngo barebe ariko birangira byanze nyuma y'iminsi ine mu bitaro rero kuri uyu mutangabuhamya avuga ko kuri uyu wa gatatu abaganga bafashe umwanzuro wo gukuraho ukuboko kwari kwamaze kwangirika ngo hato kudasa guteza ikindi kibazo gikomeye ati ejo baragukase rwose nakuriho baguciriye hejuru gato y'inkokora nuko byagenze amakuru ava aho Junior arwariye muri CH Kanamuntu umuryango we utazi wemerewe kumusura mu gihe akomeje kwitabwaho n'abaganga umuyobozi rero mukuru wa CH Dr. Hategekimana Theobald yanze kwemeza cyangwa ngo ahakane amakuru y'ibyabaye kuko amakuru y'umurwayi ari ibanga rye na muganga ati ibyo tuzakora muzabyandika byakozwe ati keretse ari we wabyemeye ko bijya mu binyamakuru cyangwa se bikavugwa hanze umurwayi ni umurwayi tugomba kubaha uburwayi bwe tubibutsa ko rero producer Junior numwe mu babimazemo igihe kuko yakoranye muri Unlimited Record na Rick Rick usigaye barizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakoze mu zindi studio nka Touch Record, Round Music ubu rero yaramaze igihe akorera muri studio ya Oda Pass yitwa The Empire Record ahantu hose yanyuze yagiye akora indirimbo zakunzwe cyane na muhanzi n'umwe mu bagezweho ubu mu Rwanda atakoreye indirimbo impanuka yatumye Junior acibwa ukuboko yateye ishavu abahanzi benshi kubera ko uretse kuba Junior Marti System yabakoreraga ibihangano byabo bitandukanye ubusanzwe bari n'inshuti zisanzwe mu buzima busanzwe kandi dukomeza no kwibutsa ko Junior Marti System waciye ukuboko bamuciye akaboko okimoso ngira ngo hari ku munsi w'ejo bwo nubwo nabwiraga ino ibijyanye n'iyi mpanuka hari umuntu uherere mu gihugu cyo muri Amerika niba atari Canada yanyandikiye message ambwira ko nabigeza kuri kubarwaje Junior Marti System ko
hari ibitaro byabasha kugira icyo bikora kuri kubijyanye no kuboko ariko yabimbwiye byarangiye byari byarangiye rero message yinyoreje nubundi amakuru yarangije kungeraho ko ukuboko baguciye rero nayisomye nubundi byarangiye ntacyo ari guhinduka guys ni inkuru ibabaje ni inkuru yababaje abanyarwanda muri rusange ni inkuru yababaje abantu bose ndamya rero ko nakundi byagenda mu buzima bibaho ku isi byiza bigomba kuza ndetse n'ibi bikaza guys ni Rwanda update mukomeze mugira ibihe byiza na bintu byinshi kabisa na bintu byinshi tugomba kuvuga ubu ngubu mukomeze mugira ibihe byiza turabakunda cyane.